Esther, ntabwo urangana barimo kuzangana. Ibiciro se ntibiba biriho? Ntabwo icyo nzi ni ibiro 5. Ni ibiro dore ngiki iri igiciro hariya. Kimwe. Ngiki hano. Si nguwo aho ngaho? Hano se? Oya, hano dore ngibi byanditseho. 15,900. Ni ibiro bingahe? 5. Ubu ikiro kiba gihagaze bitatu, urebye ni nka bitatu magana angahe. Nzova arawuzi, uwo muceri yawuriyeho. Urabyimba, umuceri n'umuceri mwiza cyane. Ariko se ubundi ni uwo nguwo cyane uyu? Ariko wari uwo. Uyu bawita Nayo ni basmati. Baba, ntabwo iyi ni nawe ni umuceri. Derifi nanjye ngo Delphine, sorry. Bamwita Esther. Esther, urana noneho umuceri Nzovu ari bukugurire uwuhe? Ihenda ku Basmati. Ariko amategeko urabyimba, wawurya nk'amezi angahe? Wabonye ibirungo, Nzovu? Nta birungo by'umuceri se byo umugurira? Agapirawu, ubu harimo n'iby'ipirawu. Eh? Ariko birahenze. Ntabwo bihenze, dore ngiki iri ikipe, niba ari ikipe irahafashe simbizi. Bakita ngo iki? Pilau masala se? Pilau masala. Ntabwo ariyo, handitseho ngo iki? Nzovu ntashaka kurekura amafaranga ngo ni byinshi. Muze mbereke ibindi bintu hano mushobora kugura, ariko nawe arajya areba nyine, arebe ibyo yagushopingira. Hari na za Nescafe. Izi n'imika. Ujya uzinywa se? Urazizi? Hari najyaga nywa kera. Dore n'uburoso bwo kujya wiborosa burahendutse. Wese mu kanwa si. Nayo se arayishaka. Kuza kubishaka amafaranga yabona. Ni borosade bari zizi. Ndazikunda Colgate. Oya, ugura ukwayo. Yewe, urabona igura 1100. Amasabune wayabonye? Nta sabune ushaka yo koga, Nzovu? Iyi igura angahe? Gura isabune ujye koga mu rugo, cyangwa urayifite? Urayifite? Igura angahe? Si ngibyo ibiciro byanditseho se? Duru ni nziza. Teka isabune ngira nshaka indi ivanaho umwanda. Duru. Ntube warwara. Kandi duru murayoga igihe. Nose ubundi mu rugo mufite isabune? Ntayo? Nzovu, vugisha ukuri. Ntayo. Tureke ibintu by'ubukomedi cyangwa by'ubukonti. Isabune mfitemo. Nta sabune. Nose uragura iyihe? Nzovu, niba uza gushyira mu myenda ugiye kwanika. Oya, yabanza akagura isabune yo koga. Ushaka ihumura se? Ushaka imeze ite? Cyangwa uragura iyo? Ese konsumiye nimba hari ibijyanye n'uruhu. Bayita ngo Dr Clean, ndetse nkurebere protection care antibiotic protection soap. Buriya ikintu wapfa kugura ugasanga. Impera zikaba ari nziza. Izi za soni za kera. Dore nkwereke isabune ugura. Si ubundi waguze ntuza, Nzovu? Aya. Waguze, retse nkwereke iyo ugura. Ngenda ashaka ikintu cyo Gura iyi Lux, irahumura. Yes. Iyi ngiyi. Iyi. Hano. Mm. Kagura ngo 1000. Iri kugura 1000. Uzi ukuntu ihumura? Gura ko k'umweru, uzajya ujya mu kiganiro uhumura. Akaye. Ako ngako gahumura kubi. Umuhereze yumve. Ikintu cyo kwirinda. N'icyo kurya urakigura. Tugende nkwereke amateleviziyo, mwe muvuga ngo yakarashaka kugura amateleviziyo n'ibiki, cyangwa tukwereke ubwoko bw'inzoga. Inzoga ya inzoga si inzoga, ndimo kugenda nzivaho. Eh? Aya nzivaho. Mwongere ijwi ariko abantu babumve. Komera komera, uri munsi akaji urakageraho. Ibyombo, dore inzu yawe nta masahani igira kandi ufite amafaranga, aba diaspora baguhaye amafaranga. Nta n'amasafuriya. Nta gikombe, nta ki. Ariko menya ko nagiye kwiba, ugomba kugura ibikoresho aho kuzaza iwanjye. Uri kubona amafaranga bigura, bihenze kuba ibi bikombe, ariko ni byiza. 6. Aka kantu se ntabwo wakagura ukajya ugashyiraho ibintu? Akahe? Ako ngako. Aka nako bagutwazamo ibintu ahubwo. Dore n'aka kano wajya usunika. Ariko nako oya, aka ntabwo baba bakagurisha, aka nako iyo Si ngaya amafaranga kagura ngaho yanditsemo. 65. Tugane ku migati. Muze nyine mubanze murebe n'ibiri aha n'amafirigo n'ibiki byose. Se ugira umukubuzo, Nzovu? Kubuze ntawe, ntawo. Kandi hari iwanjye wabonye ko ari mu makaro no mu nzu. Se Nzovu ko adashaka kurekura amafaranga? Kandi ndabona nabi. Aha isaha yanguriye. Muzaba mu nzu itagira amafaranga, itagira ibikoresho. Kugira ngo iriya sana telefone ntibiyakukumbye. Irayakukumbye. Ibintu byo gushyira mu N'ibitabo aya kamwana hafi kubyara. Dore n'abana ushobora kujya uza kubagurira hano. Yakamwana uri hafi kubyara hano yaguramo iki? Yaguramo ibikoresho by'umwana, ibiki byose birahari. N'ibikoresho bya siporo. Oya, yemerewe nta kibazo kuko muragura. Dore yakamwana ushaka amateleviziyo. Gusa 50. Izi zirahenze, ntabwo aya mafaranga yayabona. Reba iyi ngiyi amafaranga iri kugura. Iyihe? Iyi, dore ngibi ibyiciro. 516. Iyi iri kugura angahe? Iyihe? Iyi handitse angahe? Hanyuma iyo yo hasi? Iyi? 1,590,000. Ivuye hariya ikagera aho, urabona wanayiryamaho. Iyi ngiyi iyo uyirebeyeho match ubona umukinnyi uko yakarugira ngo uramwegereye. Dore ibikoresho byo mu nzu, Nzovu, waza ukagura nta kibazo. Hano bafite amafirigo, congélateur bose. Babandi mucuruza amata, mucuruza akaboga, mwaza mukigura. Si ibi babyita ngo iki biri aha ngaha? Ibi ngibi bishyushya ibiryo, babyita micro-onde. Micro-onde. Subiramo twumve. Micro-onde, ntabwo ari micro-onde. Zirarenze 155. Ni micro-onde. 33. Esitara yashatse wazaza wagura. Yagura kandi ariwe ugomba kumugurira. Nawe yagura, wese ntafite akazi. Sha, ndabona bafitemo n'ubufirigo butoya, nuko ntazi amafaranga bugura. Iyo si firigo ra? Ni firigo, za firigo ushyira muri salo ukagira gute. Se iriya firigo urayizi? Ibi Reba. bikora amajwi. Reba iriya firigo, fungura urebe iyo ngiyo yo haruguru. Iyi, Nzovu, iyo firigo urayizi? Iyi ifungurwa n'ikoranabuhanga, ntabwo apfa kuyifungura. 100. 100? 1,900,000, hafi 2. Iki se gikora iki? Iyo ni imashini ifura, kagenzi umuzungu, iyi ni imashini ifura. Wayitunzeho se? Nize kuyitunga kera. Ngwino tujye mu byo ushaka rero. Reba hano, ntuzi amafaranga igura. Enye. Amstel. Siresi. Si ngibi mo aha ngaha biriho? 3. Amstel. Ni 3. Si ngibi mo hano se? Ariko anga. Dore Knowless ayigura. Knowless 400,000, icyo cyaha ivide urajyana. Oh. Ubu nanjye nayigura nkajyana. N'ivide urarijyana? Oya, genda. Iyo uvuga uzi nuza n'ivide urarijyana ra? Uguze Knowless hano n'ivide urarijyana icyane n'icyane. Ubwo urumva ngewe ikizacyanga ntabwo bahenda. Ubwo urumva ibinganyije igiciro no hanze, kuko ivide rigura magana angahe, 200. Niyo waba uyiguze 200 n'ubundi nko muri butike. Oh. Ni icyane nuza petit igura 100 ukajyana n'ivide petit Mützig kihendutse. Ntabwo uyinywa, ntabwo ujya uyinywa ra? Yitore iyo petit Mützig. Hari iri he? Niba igura 100 ariko. Kanama. Nzuniramo. Nta kibazo n'iyinkwe. Nose abakobwa b'iki gihe, nawe nushaka utora icyo uratora iki, wowe uranywa iki? Hano umuntu yemewe kuhanywera. Yanywa. Ni Knowless, ndabizi. Tori. Dore ngizo hasi. Ngira hasi. Nashaka kandi. Uko ari izi. Nanditseho ko nta zirimo. Niko kabagarira cyangwa tufata iyo ngoma. Hari umuntu ujya unyishyuza amavide ye, byibura ndaba mbonye amavide. Hano se ko unywerana urasohoka? Twemere gutwara amavide? Ko unywerana urasohoka. Turayajyana amavide, nicyo nyaguri, nicyo nyiguriye, turayajyana. Ushatse watora n'urunyanya ukarisha umufunguro ugira. Muze murebe no hirya uko biba bimeze. Bayaka. Nanjye nshaka amata. Uza kunywa inzoga yo muri Simba ukuntu iba iryoshye. Reka genda. Aya na za sosiso sha. Hano noneho ngo bapima ku biro. Ariko Nzovu, watuguriye akanyama? Ubu tuve hano nta n'agasambusa utuguriye. Hari sambusa. Njye nshaka akantu ko kunywa. Ya mata ya ntuza ari hehe? Ya mata ya ntuza ari hehe? Y'ikivuguto ya ntuza ya Nyabisindu murayafite? Nyabisindu yarashize. Ndanywa ikiwe. Njye nshaka amata. Ok, ndayatora hariya ntacyo. Nzovu agiye kutugurira inyama se? Rebera keza kabyibushye. Hano bapima ku munzani, reka ndebe ko bagurisha kimwe nko hanze. Amajwi tu. Niyo nangahe? 300? 800. Njye nshyiraho iyi. Shyiraho n'iyi nka ebyiri. Iyo yagiye. Iyi nka shyiraho imwe nayo. Ubwo ihagaze angahe? 800. Ni ingurube, ni iki? Ntabwo ari ingurube, nizere ko atari ingurube ariko. Izi nka njye bagiye kunywa izindi ebyiri. Ashyiraho imwe. Bakareka imwe ntabwo yamara. Arashyiraho imwe nayo. Ariko nta mafaranga. Niyo mpamvu cya gihe wavuze ingoma umuntu aguriye inkoko kuko shyiraho imwe nayo. Oya, Nzovu by'abagomba kugura inyama, nanjye akabyeri dore ndakabishyura. Iyo y'inka nangahe? None se ziba zitetse, barahita bazirya? 970. Ziba zitetse, murahita muzirya? Ubuse urayidushyiriza ko dushaka kwiga? Tugende babashyuhirize ku migati. Reka nze ndishyura he? Nsohoka. Wowe urabaha iyo shashi wishyura. Iyo ni ijambo, ni ijambo. Imara iki? Jambo nayo iba imeze yapfa se, jambo imeze nka sosiso jambo. Iyo ufite nk'umugati wa pain coupé wishyiramo hagati ukawuryirimo. Yewe, ndanywa amata. Hano hantu bagira amata ashaha aryoshye. Hari n'andi nabonye noneho aba ameze nk'arimo shokora, ariko akanifatira aya ntayo. Kandi ndabizi ukunda inyama, ariko kuva namenya ukunda inyama maze Nkunda inyama pe. Ishashi ntiwishyure, umenye ko twishyura udapfa kuba. Ishashi ntayice. None se we ntabwo yirirwa ashyushya? Abandi bavuze bashyushya. Ni hano kuri iyi migati hano imbere. Mwadushyuhije. Bafite imigati myiza. Se kutagurira abana imigati, Nzovu? Abanza bagura imigati bagize. Wanshyuhije iyi nkoko. Umusitari agenda yinywera muri Simba, urababona uburyo baba babayeho. Za fromage. Yego. We ntabwo bagushyuhiriza. Ukuntu yamaze. Umukobwa ashobora kuba ari umusha ariko. Iwanyu ni icyangugu? Sinzi. Uwo mugati ubwo uba uhagaze angahe? Umwe se uriya ushyizemo umwe? Uyu mugati usanzwe pe France, uyu nguyu ukomeye wose se ubu ungana ukeneye ko ndebe ukuntu ungana, ngo ni 900. Oya, amafaranga 900 wakegeye hirya. Natanyereka ko wa mugati wa pe France. Ariko bariya indi ikomeye iyo bagira ikomeye bita pe France, ukomeye utoroshye nungu. Uroroshye. Urakomeye, ndashaka ukomeye umwe ndawumva. Ngo umuhe umukatire. Ukatemo ibipande upfunyike. Ushobora no kumuhaho gato akumva uyu ni umukiriya hano tuba. N'uwanjye ukate kuri wanjye umwe gatanu kuri wanjye gatoya gutya. Mukatiraho akantu gatoya umuhe yumve. Yewe ngira imigati ikomeye. Upfunyike. Ubaye. Bari kugushyuhiriza se? Ya ntizashyushye. Turishyura dusohoka cyangwa ibyo turabishyura. Muri ijuru ni nza kwishyura. Yawe ni ijuru ntabwo ari Muze tugende. Cyangwa ko ari umuntu ataza kwishyura. Ubu turimo turajya kwishyura, murababona abasitari bacu bagenda binywera mu ma supermarket. Nzovu. Yakawe wahombye byinshi. Unyweye inzoga muri Simba ukuntu iryoshye wangiza n'icupa ukaricyura. Ahubwo ni ukujya muza kwiguririza hano, ndabona arizo Mbese iyo nta neza yapfa. Inyi arayifite. Twishyure heza, twishyure hano. Bya bitanu byanjye biri. Urabifite nayaguhaye. Inzoga zo ni izawe. Inzoga we inzoga nshyirira amacupa abiri y'inzoga ku ruhande, umbwire igiciro ndayashyiraho muhereze. Gute? Nidusanga atari ayo twabonye hariya murayadusubiza. Ese barabipima? Iyo ni angahe? Okay, shyiraho Inzoga ni n'iriya. angahe? 400. Kubera ni vide nyine turijyana. Shyiraho biri kumwe ntacyo, ndayashyiraho ngenda ndayatanga. Oya ndayatanga, arambwira banza uteranyeho iyo nzoga. Iyi ni angahe? Ubwo ni bibiri magana angahe? 2500. Okay, nabiteranyeho ngenda ngwa bibiri, mpite ngwa 2500. Ese biravamo dufite bitanu byonyine? Oya, ngengeye kwishyura 2500, wowe urishyura hasigara. Si ibi se? Ibi ngibi ibi ni ibyo urabyishyura. Ni bibiri. Birandabwishyura kutubwira ibyo ngibyo. Shyiraho n'amata sori. 3300 nibwo nishyura. Okay, shyiraho ibyo ngibyo ukuremo 3300 ngenda yaguha. Ni ukugira ngo Nzova byumve neza. Si uri kubyumva? Reka twishyure ibyo ngibyo. Okay, reka nishyura yanjye. Dupimire ibyo ngibyo.